Ubundi bwo murabona akarasisi kabaho cyangwa se guserera kubayeho, irimo irirukanka kugira ngo yurire iyi ngiyi. Mbese muri makeya, kuba imeze kuriya, ariya niyo mahoro yayo, cyangwa se irimo irumva ari byo byiza kuba irimo irurira ngenzi yayo, kandi zombi ari inyagazi. Ni ikimenyetso simusiga cy'uko noneho yarengeranye. Aho ngaho rero ugomba guhita ufata umwanzuro niba ariyo uzabwaguza cyangwa se uzimisha. Mu gihe ubona yuko yakuze bihagije cyangwa se igejeje igihe, ushobora kuba wahamagara veterineri akayitera intanga, cyangwa se muri kimwe ukaba wowe ubwawe wayijyana ku mfizi ukabanguriza bisanzwe. Igitangaje ni uko iyi ngurube y'umweru ubona hano irimo irarinda inshuro nyinshi kurusha iyi yindi y'umukara uruzi ahangaha. Kandi mu by'ukuri iyi y'umukara buriya ifite n'amabara y'umweru, murabona yuko ariyo nini cyane kuri iyi yindi y'umweru. Iyi y'umukara yindi yoyo yuriwe, impamvu mubona imeze gutya, yararwaye bitewe n'uko yagize ikibazo cyo kubwagura igihe kitageze, ibibwana byarayipfiriye mu nda. Hanyuma rero ikindi, impamvu iyi ngiyi ubona ariyo irimo irurira cyane, ni uko nyine bisa nkaho ariyo yifatiye, kubera yuko iyirusha imbaraga. Ahangaha rero kugira ngo mwabibonye, ntabwo ishobora kuba yakurira iyi yindi muruzi hano, kubera yuko iyirusha ibigango, zo zishobora kuba zakinagira. Ahangaha rero ujye wita kuri ino nda y'amaganga yazo, kubera yuko akenshi niyo itanga ikimenyetso cya mbere. Inda y'amaganga itangira itukura, igakomeza kugenda ibyimba cyane nk'uku nguku ubona iyi ngiyi imeze. Nyuma yaho itangira kugenda izana ibimenyetso nk'ibi ngibi byo kugenda yurira ingurube ngenzi zayo z'inyagazi cyangwa se z'amashashi. Ahangaha rero uramutse ukeneye ingurube yo kugura cyangwa se ukeneye inkoko zo kugura, ushobora kutwandikira kuri iyo nomero ubona kuri screen yawe, cyangwa se ukajya muri comment, tukaba twaguhuza n'abazifite. Byaba ngombwa yuko ari twe twaba tuzifite, tukaba twaziguha, kubera ko hari igihe ushobora kuza usanga wenda izo dufite zararangiye. Murabona yuko bicanze, nayo igahita yigendera. Ariko n'ubundi nubwo bigenze kuriya, iraza kongera igaruke. Iyi ngiyi yo yararwaye. Ubu igikurikiyeho ni ukujya kuzishakira ibyo kurya. Hanyuma uyu munsi turaza kuzahirira, bitewe n'uko ibindi biryo tuziha.